Baby, umeze neza? Meze neza, nta kibazo. Ese kuki uri kugenda urushaho kuba mwiza? Ntabwo nese uko wasigaye usanzwe umbona, ntabwo ari kuri kumbona? Sohoka kabisa. Njyewe mba mbona nta gihinduka. Yego. Ese ko nta mavuta yanjye naguze ngo mpindure basi? Ubwo ni amaso yanjye nyine aba ari kubona ubwiza bwawe mbega. Hari igihe nyine umuntu akubwira nyine bitewe, hari igihe nyine umuntu ahinduka. Ubwo n'ikirere kijyanye reka. Uri kuba mwiza cyane uko bwije n'uko bukeye. Gute? Njye uko ngusize siko nongera kukubona, kuko uri kurushaho kuba mwiza. Usanga ari nanjye ubwo ndabyishimiye ibyo wabaye mwiza. Ahubwo sinzi ikintu kiri kubitera, gukora iki gituma nyine uba mwiza. Nabireba se ko nta gishya ndimo gukora? Uri kugenda uba umuntu unyura mu mutima kabisa. Ubwo ni byo. Njye mba ngenda nkubona uba mushyashya buri munsi, buri munsi. Ariko ni byiza iyo abantu bakundana, ubona nyine umwe agenda akura musawa baritaho. Wagendera. Mba nagerageje. Gusa gusa wambaye neza. Ufite isoni se? Ahubwo ndi kubona hari ikintu utarimo kumbwira. Kikaze. Ahubwo muri wowe ndi kubona ufite nk'ikintu nyine kirimo kubyiganiramo utari gushaka kumbwira. Gusa ntabwo cyabura kabisa. Ndakimbwira, ndategereje. Sibyo, muzi iki? Ahubwo ibi bintu kubera iki? Ntabwo nkunda gusoma. Gusa ikibazo kibirimo? Ntabwo mbikunda nyine. Kubera iki se? Amarangamutima yanjye nyine ntabwo ahanini nanjye nyine kuba nasoma. Ntabwo mbikunda, ntabwo bimba. Usenga ntacyo nzamuburana. Yewe, mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Amakuru yanyu? Ko muri hano? Turimo kuganira. Uhagaze hano se kandi tuba tugiye? Reka mbanze ngire ikintu ngira bano bana. Ntabwo tuziranye, ariko urumva cyane nk'abana usanze ku muhanda, ndi umumama, ugomba kubagira icyo babwira nk'abantu Biba bisanzwe nk'urubyiruko. nyine kuganira. Utegereze banza cyangwa? Ntabwo ntinda, ndahita nza. Reka mbwire ikintu nsiga mbabwira. Sawa, ntutinde. Mbaye mwe rero rwose pe, muracyari gatoya, sibyo? Urumva ibintu ntabwo babi Bisanzwe. bifite se byibura icyerekezo. Ibintu birangwa nyine byo kwiganira nyine tu. Dore muri iki gihe cyacu tugezemo, simwumva amakuru, ntimureba n'imbuga nkoranyambaga, ntimubona ibintu birimo kuba. Ntabwo ibintu nabibashimira nk'umuntu w'umubyeyi. Murakundana se? Turi kwigana ibintu bisanzwe. Rero ntabwo ari sawa, ntabwo ari sawa. Ni hahandi wibona ejo hari ibintu byavutsemo, ugasanga umwana w'umukobwa uramuhohoteye, ugasanga ejo aranakubuza byibura ngo unamufashe n'ibyo bibazo byaba byabaye. Urabona Icyiza. ko udasa ni mushiki wanjye nuko turi kwiganira. Mu bindi mwera nibyo. Ntababeshya, turakundana. Ngaho ibibazo. Ubwo urumva umuntu urimo kukwihakana akakwita umuvandimwe, ejo ntihagira ikintu kiba, urumva azakumva? Ahubwo icyo gihe sinshira ibindi bigenza. Urubyiruko rw'ubu ngubu koko mwagiye mwihesha agaciro, ihesha agaciro. Uri umwana w'umukobwa mwiza, uri umwari mwiza, wicara mu rugo utuze, wumvira ababyeyi niba ubafite. Ejo bundi uzabona umusore aza afite gahunda, atari uyu nguyu wo kukwiriza ku muhanda. Ariko agusabe, gahunda agukwe, irahari. Mbese wereke ababyeyi ibirori. Urakoze mama, ngende gufata. Igire mu rugo. Uyu musore urumva arimo arakwihakana ngo muve indi imwe, Kandi uri kandi wumva mura oya, igendere, ugire mu rugo, ugire mu rugo mukobwa, ugire mu rugo. Oya, kandi umubwire niba mukundana ajya gusanga mu rugo, aze agusure n'ababyeyi babibone, sibyo? Eh. Si ibintu nkoze ni ibiki koko? Ubu ngubu chéri ntabwo ari uhita anyanga akagenda, none wasanga nishinje ya mumeri se, bikaza kurangira bimpindukiranye koko. Sha ashobora kunyanga kandi byambabaza cyane. Okay, kanongere njye kumureba ndebe ko basi wenda. Hari ikindi nakongera nkamubwira ninsanga ari hahandi. Eri, uriya muneri yantutse sheri. Basi wenda wampaye imbabazi, mbabarira. Gute wumva amubwira? Sheri, uriya muneri yari avuze ariya magambo ngira ubwoba. Umunsi uramufana iki ubundi? Ntabwo muzi, yari ari kugenda agenda. Nose ibintu yakubwiraga, njyewe urabona nta bushobozi mfite bwo kuba nakugira umugore. Sheri, basi wenda mbabarira, tureke ibyo biriya tubyirengagize, byabaye kandi byanarangiye. Ntukumve ibintu nka biriya. Nose urasa umugore wabonye bari bari kumwe? Ese gute wakumva ibintu nka biriya? Ntabwo bizongera pe, ntabwo Babe, bizongera. Sezanya kutazongera. Sheri, ntabwo bizongera. Nizere ko mbabarira. Ntabwo nakubwira imbabazi. Twese twakoze.